Kuwa gatatu ukwezi kwa cumi na kumwe itariki makumyabiri bibiri makumyabiri na kane. Uyu ni umunsi wa 325 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paulo Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Nubwo bategereje kubona ibibi bizakubaho, ntibazi ibyo Uwiteka atekereza kukugirira. Tuza wicecekere gusa. Igitabo cya Mika ibice 4:11 kugeza ku 12. Ubu amahanga menshi ateraniye kugutera. Aravuga ati, Isiyoni nihangizwe, amaso yacu arebe ibibi tuhifuriza. Ku murongo wa 12 ibintu birahindutse. Ngo ariko ntibazi ibyo Uwiteka atekereza, kandi ntibumva n'imigambi ye, yuko azabateraniriza hamwe nk'imiba irunze ku mbuga. Amen. Yewe baricaye mu mazu yabo, barimo barareba, baricaye hejuru ku nkike, barakwitegereza ibi bigiye kukubaho, ishyano rigiye kukubaho, akaga kagiye kukubaho, kuzakorwa n'isoni, uko abana bawe bagiye kwitwara, uko umugore wawe agiye kuguta, uko umugabo agiye kuguta. Barategereje, birirwa bavuga amagambo, bayahaha, bayakura, bayajyana hariya. Barategereje kugira ngo babone gukorwa n'isoni mu mirimo ukora, mu itorero uyoboye, ahantu hose. Aba bantu Imana iravuze ngo ntibazi ibyo Uwiteka atekereza kukugirira. Ngo wewe tuza wicecekere gusa. Nibavuga uceceke, nibaseka uceceke, tuza. Ntibazi ibyo Uwiteka atekereza kugirira. Bategereje kukubona usuzugurwa uri mu bibi, ariko ntibazi ibyo Uwiteka agiye kugukorera. Mana ndagushima ko yakumukorera ibirenze ibyo batekereza, kandi ugiye kuba kubita kwitama mu izina ryawe. Amen.